Ariko se mama, njyewe nashaka ikintu mbona amafaranga nkabura kukigura. Utagira umutima. Ibaze nk'ibyo bintu, nk'ibintu bikubaho na Cindy bigeze ku mugabo, wamubwira iki koko? Ntashye mu rugo mama yanyibye. Ubundi ndashaka kumenya, wicaye hano wavomye amazi arahari, arakazi ko kazi kwibaraguza. Ewe, ndabona icyangenzaga ntari bukikubwire kuko ndabona utameze neza pe. Unyihanganire, nsanze utameze neza. Nanjye ndavuze ngo fungura. Ndavuze ngo fungura. Umuntu nkawe arifata agata amafaranga, kuki wigira akantu k'akabura? Ndi nkawe se wayibye, ubwo se ari ukuyiba no kuyabura wa Ibibazo wowe nzagukubita. Ariko sha umva nkubwire, wowe jya ugabanya inzoga, uzajya wigira amafaranga ngo barakusigira baragutangira. Ninde umuntu uzajya akwisunga? Abagiraneza ku isi iri kuza. Abo bagiraneza ba buri munsi bahora bakwishingira, ese urabona bazava? Wajya ugabanya ubugoryi ugira. Aho bazava hose se biranakura. Neza. Cyakora umva nkubwire, mama naza. Noneho banza ari kukwira. Anyice, ahubwo fungura ugize akete. Ntabwo mfunguye, wowe tegereza mama aze ubundi urebe. Ubwo wowe urimo urakeka ko byarangiye, nyamara kandi ntabwo byarangiye. Urimo uraza wanika amenyo inzira yose ngo wishimye ngo byarangiye. Ntabwo byarangiye, tegereza mama aze. Naza ndareba ukubitwa. Sawa, ntaribi turareba. Abana barera Anje sindariye. Banza ari mu gikari. Ko Cindy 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 n'amakosa wakoze waje kwicaza ahangaha, ni ukuvuga ko muri uru rwabo uzi ikintu waba ukora ari ukurakajiji wa mwana uri ikigeragezo. Ukuri kose Anje yanze kunyingura, arakomera nkomanga yanga kunyingura. Ntabwo iyaba yanyinguriye ntabwo nari kuba nicaye ahangaha. Ngo iki? Wambesirwa ntukajya ubeshyera umwana wanjye, uramubeshyera n'ahari. Njye nkinguye nciye ku rugi nsanga rurakinguye ngo yagukingiranye. Mbabarira umbwire ngo wamukingiranye n'uwo watumye adakora akazi ka hano mu rugo. Yego mana, igihe arimo arambeshyera ntabwo nigeze mukingirana, ndabizi ko neza ruriya rugi rwari rufunguye, ahubwo yari arimo aranyigambaho ngo nta kintu wamukoraho. Ngo nta kintu namutwara? Ayo magambo yayavuze wa mwana we. Wumva mubwire, ndakwanga, ndakwanga n'ubuzima bwawe bwose. Mva imbere toka, mva imbere manyoko. Uyu mwana sinzi ikizamuhurira hano. Uri ikigeragezo wowe mu buzima bwanjye. Ese ibyo washakaga byagezweho? Ariko reka nkubwire, musigaye munkomeza cyane ku buryo nsigaye nabakunda wowe na nyoko. Ngo njyewe nande? Mama uratinyutse umwita ngo nyoko, siko nta bwoba ukigira, sigaye utinyuka ukamwita nyoko. Si ubwo ngubwo nk'icyo kintu kivuze gute? Siko icyo wakoze ushobora no kuba warigeze nko kubaho Marine. Umuntu nkarifata ngo nyoko, cyakoze sinzi ikintu cyakumaze ubwoba. Si ubwo nk'icyo kijambo ugikuye? Ntabwo wantera ubwoba kuko wowe ubugome unkorera sha sinzi kuko wowe wapfa kuntera ubwoba uko wiboneye. Buriya se ubona we na nyoko ibyo munkorera biba ari byiza? Ndumva ntacyo bigutwaye. Ngo njyewe na nyoko? Ariko ndumva nyoko atari icyaha. Kubera ntabwo ari icyaha. Cyakoze wirukana imbwa ukayimara ubwoba. Ariko se igera hino tunaganire, ntitwahora mu by'urubyaro rwacu ngo tubure n'akanya ko gutekereza ejo hacu hazaza. Mbwira nyine ndakumva. Ariko se ko wahindutse, wabaye iki? Cyagenze uteze? Shambwira. Nta kibazo. Ndakuzi pe, ushaka kwiyongera sibyo? Kandi ni ngombwa pe, urabikwiriye. Ariko mu by'ukuri nyibutsa, umbwire, nyibutsa rwose. Ariko se wowe nsigaye mbonerega inshingano zawe warazibagiwe. Inshingano zawe nk'umugore n'umugabo ntabwo ukibyibuka. Ibyo wansabaga kera ngo mbigukore nsigaye mbona utakenera byibuka. Wihugiyeho gusa, nabura gute se kubabara? Oya mukunzi, urabizi ndagukunda pe. Ni ukuri nta kintu wasaba, ndagukwiye. Ndakwinginze nyibutse mbigukorere wishimye. Ariko hano hari inshingano umaze iminsi wirengagiza. Izihe se mukunzi? Niyo mpamvu ntakubwiye n'ibyambabaje. Shambwira, sibyo? Byambabaje ntabwo mbikubwiye, ariko hari ikintu nkumbuye. Ukumbuye iki sheri? Nkumbuye ko unsoma, ukansoma byibura isaha imwe nk'uko wajyaga ubinkorera mbere. Gusoma. Ko mbona bigutunguye se? None se biteye isoni? Oya, nta kibazo, nta kibazo. Uko wagira ngo biguteye isoni? Oya, nta kintu wasaba ngo nikine.